kwiga dativa mwiza saro risumbye abanitse iseretse ubususuruke ariko Dani n'ubu nuramenya ko mukunda ko njye ndi papa Taro ntabwo nabyemera ibintu byinshi mvugana nawe reka nanagukupa ariko bro uratinyuka uvuga ngo Imana ntabwo ibaho Ngiye papa Taro nkajya guterera mu rugo kwa Dani subiza umukozo mu nzu mama Tara subiza mu nzu ndabona ari ikibuno akose nk'ubu koko ubu yego n'ubwa mbere uri kubyiga ariko hakabaye byibura ari ikintu umaze kubimenya we dore nakubwiye gufata hano sibyo hano ukafatisha uruhe rutoki urunguru uri kureba ugafata na hano ukafatisha gutya bo ukamanura iri naryo ni isomo rikomeye cyane buriya kuko ntukagire bariya bakiranga ntugire ngo biba byaboroheye kuko byonyine gufata imirya ikavuga ni ikizamini gikomeye ariko nyine ko bizagenda biza uzagenda bimeze ahubwo mama Tara zana amazi ninywere ndumva icyokere kimereye nabi fata kwa kundi nakweretse ariko ibyo nabwiraga mushiki wanjye byo gusanga nanamurenganyaga nk'ubu nkawe byibura nawe nubwo yatazi gucuranga ariko araririmba nkawe tuzakorere mu kihe gice koko nturirimbye ntucuranze ntubyinnye koko nta mpano n'imwe wagaragariza abantu erega Imana niyo itanga impano Tara nusuranye ngo ishakemo ibintu nazi ariko ibintu byose muzajya mubyica mubeshyera Imana mwabeshywe n'abazungu bisa nkaho itanabaho ariko bro uratinyuka uvuga ngo Imana ntabwo ibaho nose iyo Mana muvuga ubundi usibye kuyibeshyera mwayibonye hari umuntu wigeze ubona yaje akakwereka Imana ihagaze hari ukayibonesha amaso yawe tuyibona mu by'ibikora niba iyo Mana itagaragara ibyayo bigaragara bite icya kabiri ese hari umuntu wafashe Imana akayifata neza nk'uko mfashe iyi gitari akaba yaza akayinzanira mu ntoki ze Imana ikorera mu mwuka kandi ikorera mu bantu ntabwo Imana igiye bisobanuye ko Imana itagize ite ntabwo ifatika niba idafatika ubwo nibyo ntabwo bifatika ubundi muherayo muyemera ko ibaho Imana ntabwo ari ikintu maze papa Tara ushingira ku kivuga ngo Imana ntabwo ibaho cyewe nshingira ku bumenyi nahawe n'abahanga nase ubumenyi wabufata wabuze ngo ukabanyereka n'amaso ubumenyi se burafatika wabufata nyine koko ntabwo bufatika kubera ko buba buri mu mutwe nta nubwo wabubona nyine ese wabubona gute ubwo rero nimba ubumenyi butabaho ntibugaragare ntibufatike ubwo nabwo ntabwo bubaho kuko abahanga mu by'ubumenyi bavuze ko ikintu kitagaragara ntigifatike kiba kitabaho ariko se wa mugani ubuhanga tubwirwa n'abahanga buhakana Imana ko itabaho ngo nuko itagaragara kandi idafatika ubuhanga ko ntarahura nabwo mu nzira bugenda ngo mbuboneshe amaso yanjye cyangwa mbone umuntu abufashe mu ntoki bwo bubaho by'abahanga tubireke ahubwo ngewe kukinemera ibyo mbwiye byose ntabanje gushyira mu gaciro ubuhanga ndabuhinyuye rwose kimbabaje nuko batumye umwana nshisha mu ijisho niyo si